Basani bifuriza byiza mwe mukuje kudukurikira. bari bagiye kwa muganga kureba ko ameze neza, and she went to the hospital ariko for Robin ambwiye checkup. ko bahageze agiye kwinjira basuhuze. Ni inkuru rero yakomeje kugarukaho n'abantu bagiye batandukanye, by'umwihariko bagiye bayitangaho ibitekerezo, dore ko buri wese nyine yagiye atanga igitekerezo uko abyumva, avuga ati Vestine ashobora kuba atwite, wenda ati atwite inda y'amezi make, akaba ariyo mpamvu wenda abiri kumugora cyane. Abandi baravuga ati ubundi se bamujyanaga he? Benshi bagiye bagaruka bavuga ati bamujyanagaho umuntu utwite kandi atwite inda ntoya ngo igikorogana. Uyu Vestine sinzi niba mwibuka umunsi bajya gutaramira hariya mu Burundi. Muribuka ko Vestine kugira ngo bafate Rutsemikirere yabanje kurwara, ndetse bakatindaho n'amasaha kuri gahunda bari bateganyije. Nyine murabyibuka yabanje kujya mu bitaro, ararwara cyane bikomeye. Mu kiganiro yagiranye na MI yatangaje ko babanje kurwara cyane bidasanzwe, dore ko yatangaje avuga ati buriya twebwe iyo dufite ikintu cyiza hari ikintu kibi kijya kitubaho. Vestine agiye agaruka rero avuga ati iyo bafite ikintu cyiza cyane hari ikintu kijya kibabaho, hari ikintu kijya kibabaho. Nanone rero benshi bagiye batangira kubihuza nanone nyine n'ibi ngibi nyine byatangiye bivugwa nyine na Irene bavuga ati yarwaye cyane nyine ntago ameze neza. Benshi batangira bihuza bavuga ati ese cya kintu kibi nicyo cyaba kigiye kumubaho.